Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Shinda, shinda, nguvu ya kushinda. Shinda, shinda, shinda kila saa. Mungu anatupa nguvu ya kushinda. Oh, tumutini Yesu. Tashita kati vita kali tukama mashu wena oda mumune kuwe mungu kie mungu kie ya matamu tuwamini neno na ishara kubwa inafuwa kati vita Mugenda muhagarariri wowe uhagarariye nawe uhagarariye hariya muri amuryango tujye kuzaga kuva ijambo ry'Imana ko turategura no no namwe abafite za telefone zidafite imigozo bwo muraguma kuzi imigozo za microphone za microphone muzamugenda mugere hariya musuye mujane naba eh kugira ngo tubinyagatare kati vita kali tuwe na oda Mungu ndiye nguvu Mungu ndiye nguvu yetu ya ajabu tuamini neno ishara kubwa na ishara kubwa vita kubwa tusubiramo tusubiramo kati vita kati vita Tu es, tu es,
Hallelujah. Nugutinyuka nugushira manga ukavuga ijambo ryima. Igihe abisi batwemera, nigihe batatwemera. Igihe badukomeye amashi, nigihe badusuzuguye. Igihe dufite agaciro muri bo, nigihe tutagafite. Badutangaza injiri. Tuseme amen. Nugutinyuka gusa. Kubera kuko jambo riravuga ngo yaje mu bintu bamwemera. Yaje mu bintu bamwemera. Kubera kuko yarafite ijambo. Nibyo nababwiye nimugoroba. Babwira kuko nari konsoma ndagenda ndategera. Uzagusanga nta munsi Yesu yigeze avuga ijambo ngo abantu bakoma amashi ngo yavuze neza. Aho bigeze bamuhe frustration ngo bamubwire ngo noneho mwigisha uyu munsi yageze avuga ijambo ku ijambo kugeza ubwo nitumwa ziwubwiwe ku giti kiwe yageze ageze ababwira tumwa zikamwe ese uzutubwira mu migani gute tubana na nuko ibyo yari afite nti byari bihuye nibya yarabivuze Yohana 7 no kuri 7 arababwira ngo impamvu abisibananga ngo ntakindi ngo bazabanziza kuko nza mpamya imirimo yabo mibi gukorera Yesu nugutinyuka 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 bakoma amashi bemere bange vuga icyo Imana yaguhaye hasigaye message ni y'Imana yaguhana ariko nganeshwa Siganwa ariko singerayo Daroba singiri chofata Daroba we singiri chofata Tuzamuri mani shwai Hallelujah Agwana ariko kanishwa we Siganwa ariko singerayo Dahinga bikaribwa n'inyoni Ndahinga bikaribwa n'inyoni Ndanyuzwe kuko ngufite n'amahoro Ndashima cyane ko wambonye ukanshigikira Eba hirya Deba hino Urukundo rura Hallelujah Bwana sifiwe sana Yesu yatugusa bisi bareke Asani manda sonda nariva Abisi basaba gukomera mashini mugoroba bakayamanura Abisi basaba kwambika nimugoroba bakakunda ngo Bena damu ntibaza batunganya aza kugirira neza cyaha hirya akababwira ngo kurabona kuri yaguyereka meze ngo bituruka muri nje ngo nareba hirya nareba hi nareba imbere kabona Yesu tuzamura imana ishubahiro Hallelujah Hallelujah kabona Yesu arangose kandi Yesu aranyuze nugutinyuka ukavuga icyo Imana aya magambo dusomye atukuze mukombozi tuseme amen umurisi sinza ndambirana mwumudatwara umwanya muto turi kumwe na prof azoza duheze nimara nze kugira nanshi usozereza mode malako promet de va urukundo Rangose Zamuri Imana ishubayiro Hallelujah Hallelujah Aga dusanya mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa Intumwa y'Imana Pawulo ngo irafungwa Ereka kuvuga ijambo ry'Imana n'ukwambara iminyururu n'ugukubitwa n'ugutukwa n'ugutotezwa Ijambo ry'Imana sa makaruvante sa sinyendi henze nk'amasoma muri biriya ngo mumve Yesu ko yafashe umwanya wo kuja guhindura ihuzo
ngo hano tudarana amateraniro ya kabiri arabambari uko nubu yabangamye ubagire vuba hinduri huso Iza Yesu sukurimba yewewe Iza Yesu nukutangi biri mu mutima Ndambarira vuga ngo umuntu mwiza ngo atanga iciza kivuye mu butunzi bwa mu mutima we ngo n'umuntu mubi nawe wasatanga ngo igiturutse iriya iriya mu mutima we Ntabwo naje kubaha Ntabwo naje kubaha naje kubaha ico ntunza ari Yesu Kristo Nimwakire Atukuse Hallelujah yes Paulo ngo intumwa y'Imana irafungwa ngo afunge imyaka ibiri Bibiliya ivuga ngo yarafungishijwe ijisho Abigarutse hojo mvuga ku rwandiko rwa Filipi bohereza Epafrodito ngo aje gusura Paulo kubera intambara yari yagize naso Torenga harera ibintu zari bizingiye ngaha. Paulo ngo arafungwa ariko gufungwa kwiwe ntizabuza kuvuga ijambo ry'Imana. Ngo arafungwa ariko ngo abantu bakomeza kuba benshi ngo baragwira komeza kuvuga ngo ubwami bw'Imana. Hallelujah. Afunzwe. Arikumbira abantu ejo mundi ndababwira ngo twageza dusoma ivyanditswe nti tumenye ko igihe Paul avuze ngo arafunzwe naho nuko kukubwira ko nawe uzufungwa Jo mundi nagiye ahantu mwivuga butumwa mfungwa kabisa ndavuga ngo ko ndasatiriza umusaza Paul Agwana ariko nganeshwa we Asiganwa we ariko singe Daroba we singicho fata Daroba singicho Hallelujah Bona tifira Ari ke yasa yemera ko bitugeraho Yesa yemera kugira ubuzimwe uri umuvuga butumwa Yesa kemera ko wambara kirato kimwe uzwi n'isi yose atari uko abuze ibirata ahubwo ari ukugira gusa ngo uheshe umurimo w'iwagaci kuko guheshe umurimo wa Yesu agaciro si uguhinduranya ibirata guheshe umurimo wa Yesu agaciro ni ugushyira amanga ukavuga icyo umwami Yesu ashaka Paulo ngo arafungwa ariko mu gufungwa kwiwe ntiyahagarika akazi Bibiliya itubwira ngo aho yarafunze ngo yageza ahishura icyumba yageza aryamamo ari imfungwa yamara kishura icyumba ariko cyantangaje ngo iminsi yose yabaye iki gifungo cyaje kuvamo afungwa igifungo cya kabiri ngo afungishijwe amapingu nibwo yandikiye Timoteyo rwandiko rwa kabiri aramubwira ngo nubwo mfungishijwe iminyuru ngo ariko ijambo ry'Imana ntiriza rifungwa Zamuri Imana ishubaye Nubwo nuka bisibo kwanga ariko Yesu ntazakwanga. Aramubwira ngo Timoteyo we nubwo ndi munsi y'ubutaka ngo mboheshejwe iminyuru. Umuso baboshe zose ijambo ry'Imana ntiririho. Neno la Mungu ni neno la Mungu. Emwe bagenzi dukunda dufatanisha urugendo we. Namwe bayobozi bacuwe ndetse n'abapastori we Namwe bakuru b'idini we muze tugire inama we Mbese uko mubona isi yatubiraga nahe Ayiwe mbese uko mubona isi yatubiraga nahe Ahigwa we Ahigwa bashavura kuko bazahozwa Ahigwa bagwaneza kuko bazaragwiye isi Ahigwa kuko wazahozwa ahigwa bagwa neza kuko wazaragwiye isi ahigwa imitima ibone
andi me mventurua hakika ya Mungu mugiterane kinini kiruta babantu kinini kinini badusanze muri hoteli turyana arabaza ngo se witwa guyerekana uwe ndi ha ati soka ndi byangombwa bya ndabitanze za 10 n'ebyi za mugitondo nakoze iki waje hano kugira gute funguye telefone mweretse afishi dore cyanzanye ayandi makuru niki nyuma yiki nushaka ikindi ntukibona ubwira icyakuzanye hano nta kindi nukubima bari kumwe n'undi mwana w'umucuranzi nta kindi cyatuzanya usize ubutumwa twaje ansubije ijambo arambwira ngo se ngo twababwiye ko hano iwacu dukeneye ubutumwa amubwira ngo ibyo zarangiye ga ntihandikira igiterane cyarangiye abumva bumvishije batukambaniye buca dutaha nyinyi mumengiri ya kanisa kanisa garacha mwamona n'imiryango ukunda ikinguye ni kwininyegera birimo kwinjira n'inyenzi zose udushishe amapepa kinjira mu materani umuntu azava mu materaniro mwumve nk'aya magambo tumaze kuvuga ariko umuntu agasohoka umutima we urize akaba yokwifuza ko ndaje muri ahigwa bashafura we kuko bazahuzwa ahigwa bagwa neza kuko bazaragwiye isi abimiti yone niko bazabona ahigwa bashafura kuko bazahuzwa ahigwa bagwa neza kuko bazabona sinarenzaho n'umunsi n'umwe nari mfite indege ya saa kenda badufashe saa kumi n'ebyiri saa saba zigera ndamubwira ati indege ninsiga muzoyishura kuko nasanze nta kosa na rimwe mfite ngo ni uko bazabishura wowe si nuko ndakwishura ari ideni ndimo ndamubwira ati reba muri pasiporo aragenda wenyine aja muri biro aracekinga arareba asanga ahubwo mfite uza zabo nyinshi nzangeri waba arambwira se uzuza hano n'ubu gusa ni mu mfungura bakabimenya barama bantumira ati niko bimeze ati mbonye cyane siko bwa mbere ngeze muri kino si ubwa kabiri si ubwa gatatu ndashana agaruka yamambwira ati nakugirire vuba indege gusiga ndamubwira ati mfite umwana w'umucuranzi sinomusiga ikintu cyo ndokora sinosiga uwo twazanye nubwo iwe yaje n'imodoka ariko sinomusiga ati ntibishoboka niba ari ukurasa cyane ndasubiramo ariko sinosohoka ngo amakuru azoje kuvugwa ngo narafunguwe nsiga uwo twajanye ntibishoboka ntibishoboka arambwira ati noneho kugira ngo bigaragare neza ati sohoka nihashira akanya gatoya tubone gufungura wa asohoka ngo ashire akanya gato ndamuhamagara nageze hanze kandi ko turagenda indege itansiga ati sawa namuhamagaye baramusoma nashyitse hano ikanombe gucya imipaka irafunga ariko ndababwiza ukuri kuko ayo makuru atajanywe n'umupagani yajanywe n'umugabo uzutanga icyacumi abantu bateranira azazinduka aba imbere murasengana murabana muraziranye abaho ngaho ahira mubona ko telefone zirimo kuza indi kazijaho indi kajaho bizoshira ariko dore ikintu kitaza mwari mwumva ari indi bibiliya yasohotse imyaka imaze n'imyaka hari ubwo mwari mwumva bavuga ngo basohore bibiliya ya kabiri ntaho ntawo kuza bino gato ibibaho ngo
zanditswe zose zahumetswe niki n'Imana kunda gatabo kumugenzi muzi ko basohoye igice cya kabiri cy'umugenzi ariko nta urasohora igice cya kabiri cy'ijambo n'imeno kwa gutangira n'imeno kurangiza ni ijambo kumazi ni ijambo kumvura ni ijambo kuzuba irizohinduka ijambo ni ijambo ukiamini utaziwa mwanamke atasahau mtoto wake anyonya yeye kifuani mwake mwanamke atasahau mtoto anyonya yeye kifuani mwake mbingu na nchi zote zitapita we ola tumilele mubibaho byose tunze cyangwa tudatunze twebweho tuzakomeza gusenga no kugabura ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ribaganze